Alléluia, ndabashuje mwizina rya Yesu nitwa Patrick Rwayitare ndi umushumba wa Amazing Grace International Church hano mu Rwanda. Ndabashuje rero mbazaniye ijambo ry'Imana tugiye gusoma muri Yohana icyo 12 umurongo wa 17. Yohana icyo 12 umurongo wa 17. Aravuga ngo ubereshe ukuri. Yesu yamo gusenga avuga ngo isa Imana atanguye yirisha abantu kuri. Ijambo ryawe niryo kuri. Kadusiremo cyane umva Yohana 17:17. Ubereshe ukuri. Yesu yamo gusenga avuga ngo Imana yirisha abantu ukuri. Ukuri ni uko herero. Ijambo ryawe niryo kuri. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana niryo kuri. Ndashaka kuvuga ngo ijambo ry'Imana ni ukuri. Ndiyo jambo nkuzani. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Haleluya. Ijambo ry'Imana niko kuri kuzuye. Hano mwisi hari byinshi abantu bitukuri ariko ndakumenyesheje uyu munsi ngo ijambo ry'Imana niko kuri. Yesu ati ubereshe ukuri, asobanura ukuri kwa ariko ijambo ryawe niko kuri. Haleluya. Hari ibyo witukuri muvandimwe, hari ibyo iwanyu bitukuri, hari ibyo mukorana mwitukuri, hari ibyo politike y'isi itukuri, hari ibyo ababyeyi bitukuri, hari ibyo abana bitukuri, hari ibyo abize bitukuri, hari ibyo abatarize bitukuri, hari ibyo abantu bitukuri, ariko ne mumenyeshe ngo ukuri ni ijambo ry'Imana. Yohana 17:17. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Cyangwa ukabyemera mu izina rya Yesu. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Ukuri ntikuba ukuri kuko kwemewe n'abantu benshi. Ukuri ni ukuri ni uko utakwemerwa. Hanyumvise muze? Ukuri ntikuba ukuri kuko gufanwa na benshi, utakwemewe na benshi. Ukuri ni ukuri ni uko utakwemerwa. Ndakwifuriza, ndakumenyesha ngo ndagusabye, ndakwinginiye, wemere ukuri ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryo kuri. Yohana 17:17. Ni Yesu ubyivugiye, si Petero, si Yohana. Ni Yesu ubyivugiye. Ubereshe ukuri. Ijambo ryawe ni ryo kuri. Hari ibyo witukuri muvandimwe. Hari ibyo aho ukomoka bitukuri. Hari ibyo aho utuye bitukuri. Hari ibyo igihugu utuyemo bitukuri. Hari ibyo community urimo bitukuri. Hari ibyo logiki yawe yitukuri. Hari ibyo wize byitukuri. Ariko ukuri ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Abaheburayi 10:38 avuga ngo ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Kubaho mu kwizera ni gute? Kubeshwa no kwizera ni gute? Kubeshwa no kwizera ni ukwemera ijambo ry'Imana. Ni ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana, ukareka logic yawe, ukareka ibindi wita gukuri. Ndavugana n'umwana w'Imana, ndavugana n'umukristo. Kubeshwa no kwizera, kubaho mu kwizera ni gute? Ni ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana, nubwo atari ko wabibona, nubwo atari ko wabishaka, nubwo atari ko ibyo wize bikubwira. Nubwo atari byo wabumenyereye, kubaho mu kujya kubeshwa no kwizera ni ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana, ukareka ibindi wiyumvamo, ukareka izindi logiki zawe, ukareka principles zawe, ukareka ibyo wamenyereye mu izina rya Yesu. Kubeshwa no kwizera, kuba mu kwizera Imana ibwira abana bayo cyangwa abakristo ni ukureka, ni ukureka ibyo twita ukuri mu isi, tukakira ukuri ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Ni ukwemera ukarekura ibyo usanzwe umenyereye, ukakira ukuri gushya ku ijambo ry'Imana. Uko ni ukugendera mu kwizera. Mu mukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ni ukureka ibyo wita ukuri mu isi, ukakira ukuri ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niko kuri. Ukuri Imana yemera ni ijambo ry'Imana. Ibindi ni logike z'abantu, ibindi ni amahame y'abantu, ibindi ni iby'abantu bishyiriyeho. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Kugendera kubeshwa no kwizera ni iki? Ni ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana, ukareka logic yawe, ukareka principles zawe, ukareka style yawe mu izina rya Yesu. Kugendera mu kwizera ni iki? Ni ukwemera ukareka ibyo usanzwe umenyereye, ukakira ukuri gusa ku ijambo ry'Imana. Kubeshwa no kwizera ni iki? Ni ukwitandukanya n'ibinyoma by'isi, ukagendera ku cyo ijambo ry'Imana rivuga. Avuga ngo amina. Haleluya. Ukuri ni ijambo ry'Imana. Kubeshwa no kwizera ni ukujya muri uko kuri ku ijambo ry'Imana, akaba ari kugenderaho, akaba ari kukubeshaho, ibindi ukabireka. Logic yawe ukayireka, principles zawe ukazireka, filosofi yawe nyinshi ukayireka, ukagendera ku ijambo ry'Imana ry'ukuri. Uko ni ukubeshwa no kwizera. Haleluya. Haleluya. Bisobanuye neza ko icyo ijambo ry'Imana rivuze niko kuri kuzuye. Icyo ijambo ry'Imana rivuze niko kuri. Ibihabanye nabyo ni ibinyoma. Hanyumvise muvandimwe? Iki ijambo ry'Imana rimbwiye niko kuri.
Iki jambo ni mara yazama cyari ndiri uyu munsi niko kuri. Bisaba kurekura ibyo nita gukuri. Itasobanye nubwo naba ntabyemera n'ukuri ko niko Yesu avuze Yohana 17:17. Ibyo utemera mu ijambo ry'Imana suka atari ukuri nuko utabyemera gusa. Ikindi icyo utazi suko kitariho nuko utarakimenya. Ukuri n'ukuri ntigusaba abantu benshi ko bakwemera. N'ukuri ijambo ry'Imana n'ukuri. Reka logic ya reka principles zawe. Reka style warumenyere kubamo. Baho mu kwizera. Baho uhagaze mu ijambo ry'Imana rivuze. Hallelujah. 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 Bisobanuye ko icyo ijambo ry'Imana rivuze n'ukuri kuzuye. Ndashimana ko ntagiye impaka ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rimbwiye. Nubwo kamere yanjye nubwo logic yanjye bitabyumva. Ngerageza kubyumva ku ijambo ry'Imana rimbwiye. Uko niko kubeshwaho no kwizera. Kwizera iki? Kwizera ni kimwe ha muri mu hero 11. Kwizera ni iki? Nuko kwizera n'ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Ibyiringirwa ni ibizi. Ni iby'ijambo ry'Imana ritubwira ritwiringiza. Kwizera n'ukwemera ijambo ry'Imana rikubwiye nubwo utari ko wabyumvaga. Kwizera n'ukwemera icyo Imana ivuze nubwo atari kukibona. Kwizera n'ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana nubwo atari ko wabishakaga. Uko no kugendera mu kwizera. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Azakorera mu kwizera. Agendera mu kwizera. Urashaka ubutsinzi, urashaka breakthrough, urashaka kuba successful muri iyi si kuzajya wanyu mu ijuru. Gendera mu kwizera. Genda mu ijambo ry'Imana rivuga ijambo ry'Imana ni ukuri. Hallelujah. Hallelujah. Kasomo byakoze n'umwa 4:12. Hari ukwisha kumenya mu izina rya Yesu. Hallelujah. Byakoze mu 4:12. Umve muvandimwe. Byakozwe n'umwa 4:12. Ibuka Yohana 17:17. Ijambo ry'Imana ni ryo kuri. Byakozwe mu 4:12. Twumve muvandimwe. Aravuga ngo Yesu ni we buye ryahinyuwe. Yesu Kristo ni we buye ryahinyuwe n'abubatsi. Kandi ryahindutse rikomeza imfuruka. Ariko nyamara ryaje guhinduka rikomeza imfuruka. Kandi nta wundi agakiza kabonerwa. Nta wundi agakiza kabonerwamo. Nta rindi zina munsi y'ijuru. Ryahawe abantu. Bikwiye gukirizwa. Haleluya. Uko ni ukuri. Amina. Subira mu 11. Yesu ni we buye. Yesu Kristo ni we buye. Ryahinyuwe namwe abubatsi. Ryahinduwe namwe abubatsi. Ryahinduwe n'abanyabwenge b'isi. Kandi ryahindutse rikomeza. Nyamara nyuma kuba ryemeye ryahindutse rikomeza imfuruka. Kandi nta wundi. Nta wundi munsi y'ijuru. Agakiza kabonerwa. Nta wundi agakiza kabonerwamo. Kuko nta rindi zina mu isi. Ryahawe abantu. Dukwiye gukirizwamo. Uretse rya Yesu. Uko ni ukuri. Ha ukuri buhinduka ukuri kuko twabyemeye turi benshi. No, ni ukuri nuko tutabyemera. Yesu ni we buye rikomeza imfuruka. Yesu ni we ubonerwamo agakiza. Yesu ni we mwami w'amahoro. Yesu ni we ufata umuntu akamuhindura bushya. Yesu ni we utsinda icyaha. Nta wundi munsi y'ijuru abantu bakirizwamo uretse izina twahawe ryita Yesu Kristo. Uko ni ukuri. Ni ukuri. Ntabwo idini usengeramo ryaguha agakiza. Ntabwo amafaranga utunze yaguha agakiza. Ntabwo position ufite mu isi yaguha agakiza. Ntabwo famili ukomokamo yaguha agakiza. Ntabwo politike y'ibihugu byacu yaduha agakiza. Ntabwo amadiguri dufite yaduha agakiza. Yesu ni we utanga agakiza. Muri Yesu abantu barabohoka bakakira Imana bakugwaho umuvumo bakaba abana b'Imana. Uko ni ukuri. Ijambo ry'Imana ni ryo kuri. Abantu bafite iyo basobanura byinshi mu gukizwa isi ifite ibisobanuro byinshi byo kubaha Imana bafite uburyo babisobanura byinshi ariko ukuri ni uku nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiye gukirizwamo uretse rya Yesu Kristo muri we tubabarirwa ibyaha muri we dukurwaho umuvumo w'ibyaha muri we dukurwaho karande muri we duhabwa ubugingo buhoraho ndetse biravuga neza mu Baroma 10:8 mu murongo wa mbere ngo nta teka rizacirwa ku bari kuri Kristo Yesu. Abari muri Kristo nta teka bazacirwaho. Niba uri muri Kristo nta rubanza ufite. Niba uri muri Kristo uri umwana w'Imana. Niba uri muri Kristo uri umunyamugisha. Uko ni ukuri. Yes, hari abatakwemera ko ni ukuri. Ibuka ukuri ntabwo kuba ukuri kuko kwemerwa na benshi. Ni ukuri kuko ari ukuri. Amen. Nta rindi zina. Idiriya ntabwo yagukiza. Yesu ni ukiza. Haleluya.
diguri kona ifite ntabwo yagukiza neva ifam inga ubutaka ufite amafaranga ufite ku account family ufite inshuti ufite ntabwo zitangakiza Yesu Kristo ni utangakiza wenyine uko nukuri nubwo nta byemera no gutabyima ko nukuri ijambo ry'Imana niryo kuri vuga ngo amen haleluya Yohana igice cy'ambere Yohana igice cy'ambere umurongo wa 12 haleluya Yohana igice cy'ambere umurongo wa 12 avuga ngo iki icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Yohana 1:12 icyakora abunise bavuga icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yamaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana 13 abo ni babyawe soma abo ni babyawe abo ni babyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugore ahubwo babyawe n'Imana uko ni ukuri abantu twemera Yesu umuntu wese wizeye Yesu umwami n'umukiza we yahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana yahawe ubushobozi bwo kuba umwana w'Imana njye ukubwira nonaha ndi umwana w'Imana nizeye Yesu ndi umwana w'Imana navutse bwa kabiri ngo byo sinabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umugabo n'umugore habwo nabyawe n'Imana ubwayo uko ni ukuri hari abatabyemera ko ni ukuri wizeye Yesu umwami n'umukiza uri umwana w'Imana utabihawe na so na nyoko ubihawe no kwizera Kristo wahawe bawe umwana w'Imana wavutse bwa kabiri umwuka wa Kristo ari muri wowe umwuka w'Imana ari muri wowe amasezerano y'ijuru ari muri wowe muri wowe ufitemo ubukengo buharaho kuko wizeye Kristo uko ni ukuri ijambo ry'Imana ni ukuri tutitaye kubya wabihakana tutitaye kuwabirwanya uko ni ukuri vuga ngo amina haleluya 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 Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Yesaya 53:18-19. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Ukuri. Washaka kuba mu kwizera. Emera ijambo ry'Imana. Umenye icyo uri cyo mu Mana. Wemere iki ijambo ry'Imana rikubwira kuri cyo. Ntega amatwi tutasa muri Yesaya. Ntega amatwi muvandimwe mwurikiye. Ntega amatwi. Uruwo ijambo ry'Imana rivuga kuri we. Ntabwo uruwo wibwira kuri we ntabwo uruwo isi kwita kuri we ntabwo uruwo abantu bavuga kuri we uruwo ijambo ry'Imana ryita ko uri we uko ni ukuri somere sano ngana tu cyangwa ni 19 ibya kera ntimubyiye umva kuri ijambo ry'Imana umva ukuntu kuri kumukuvuga ukuri kumukuvugana nawe ibya kera ntimubyiye ibya kera wa muntu ibya kera ntubyibuke kandi byashize mwe ku ibyashize we kubyitaho dore ngiye gukora iki dore Imana igiye gukora ikintu gishya uko kigiye kwaduka uzakimenya ese ntuzakimenya zahara inzira Imana igiye gucinzira bitarire igiye gutembesha amazi atarari haleluya uko ni ukuri Ijambo ukuri uvuga ngo ibagirwa ibya kera wibagirwa ibyashize imaje gukora ikintu gisa ibagirwa ibyatsina uko ni ukuri rekura logic yawe yakubeshaga nonaha kubita hasi byaguteraga ubwoba kubita hasi biguca intege kubita hasi biba ngo byarafunze kubita hasi byo bagutongereye kubita hasi gutsindwa kose kubita hasi kwiheba kose Imana iravuze ngo ukuri kw'Imana kuravuze ngo ibagirwa ibya kera we kwita ku byashize ije gukora ikintu gisa atsira uko kuri n'izina rya Ijambo ry'Imana ni ukuri. Rekera kwemera iby'abapfumu n'abaraguzi bavuze. Rekera iby'ubumenyi bukubeshya. Rekeraho. Akirikije ijambo ry'Imana rivuga. Ibagirwa ibya kera, wewe kwita ku byashize, imaje gukora ikintu gisa. Emera uko kuri ukugendereho mu izina rya Yesu. Umukiranutsi abeshwaho no kwizera ukuri ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Yesaya 50:7. Ndagira ngo wizere uko kuri kw'Imana. Rikuri byo bita gukuri rikuri bikubeshya rikuri biguca intege mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana ni ukuri ubu urimo uravugana ni ukuri Yesaya 50:7 kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma njyewe nzi ko ntazamwara nicyo gitumye nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare kandi nzi ko ntazakorwa n'isoni uko ni ukuri Yesaya 50:7 ni ukuri ntubishidikanyeho ni ukuri Imana ukuri kuvuganye nawe umwami Imana agiye kugutabara umwami Imana agiye kukurengera ntabwo uzakorwa n'isoni
komera ushikane umwami Imana aragutabara ntabwo uzakogwa n'isoni ntabwo uzamwara akiruko kuri akiruko kuri uri kuri menyo ikinyamana ufite ntabwo uzamwara mu izina rya Yesu ntabwo uzatsindwa mu izina rya Yesu ntabwo uzashwa ntabwo uzakogwa n'isoni Imana yawe ngiye kugutabara kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ntamwara ntumwari mu izina rya Yesu Uwiteka aje kugutabara. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Ryubakeho ubuzima bwawe. Ryubakeho ubuzima bwawe. Reka ibyiringiro byawe bibe mu kuri ku ijambo ry'Imana. Reka kwizera kagusinye ukuri kw'Imana. Reka nkwibutse ibi. Kubaho mu kwizera ni ukwemera ukuri ku ijambo ry'Imana ukareka logic n'ibindi bintu wibwiraga. Haleluya. Ni ukwemera ukareka ibyo usanzwe umenyereye. Ukakira ukuri ku ijambo ry'Imana gusha akirishirwa ry'Imana mu izina rya Yesu niba uri muri Kristo Yesu uri umwana w'Imana ntabwo wabyaye n'ubushake bwo ngwa n'umugore ni Imana ubwayo yakubyaye haleluya haleluya ibajyuga ibya kera ibajyuga ibyashize wakira igitangaza cy'Imana wakira ubuzima gusha Imana igiye gutunguza ibitangaza Imana igiye kwadukana ubuzima bwo cyangwa ubuzima bwawe Imana igiye kwadukana ibitangaza ubuzima bwawe akira uko kuri ukwemere muri Kristo uri umuntu udasanzwe Muri Kristo ibyaha birahinduka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuko umwami Imana azagutabara, ntabwo uri bumware, ntabwo uri buswale, ntabwo uri kugurisa. Wowe komera uko n'ukuri. Ijambo ry'Imana n'ukuri. Bana n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Emera ukuri ku ijambo ry'Imana kuyobore. Haleluya, haleluya. Emera ukuri ku ijambo ry'Imana gutegeka ubuzima bwawe. Emera ukuri ku ijambo ry'Imana kureme ibintu cyangwa ubuzima bwawe. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Ijambo ry'Imana ni ubutsinzi. Ijambo ry'Imana ni imbaraga. Ijambo ry'Imana ryuzuye ihumure. Ijambo ry'Imana ryuzuye icyerekezo. Akira ukuri ku ijambo ry'Imana. Ubigendereho uri umutsinzi no kurushaho. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Amen.